Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa kabiri, tariki ya 16, kwezi kwa gatatu, 2021. Turahimbaza mutagatifu Benedicta, abitwa iryo zina mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekieli, umutwe wa 47, umurongo wa mbere kugeza ku wa 9, n'umurongo wa 12. Igihe Uhoraho yariho ambonekera, umuntu wanyoboraga aranjyana no ku muryango w'ingoro, nuko mbona amazi yavubukaga munsi y'igitabo cy'umuryango w'ingoro aherekera mu burasirazuba, kuko ingoro nyine yarebaga mu burasirazuba. Ayo mazi yatembaga agana iburyo bw'ingoro akanyura mu majyepfo y'urutambiro. Uwo muntu aransohokana anyujije mu irembo ryo mu majyaruguru, antambagiza aho hanze kugeza ku irembo ryo hanze ryarebaga mu burasirazuba. Ndebye mbona ya mazi atembagana iburyo. Uwo muntu agenda yerekeje mu burasirazuba, apima mikono 1,000 akoresheje umugozi yari afite mu ntoki, hanyuma arangirana nyambutsa ya mazi yangiraga ku bugomba mbari. Arongera apima indi mikono 1,000, ari najya ko anyambutsa ya mazi yangiraga noneho mu mavi. Arakomeza apima indi mikono 1,000, anyambutsa ya mazi yangiraga mu rukenyerero. Hanyuma apima indi mikono 1,000, noneho ya mazi ababaye umugezi ntagishoboye kwambuka, kuko amazi yari yiyongereye aba maremare, aba mbese uruzi rutavogerwa. Nuko arambwira ati, mwana w'umuntu urabibonye se? Hanyuma aranjyana arambwira ati, mwana w'umuntu igihe urambonye se? Hanyuma aranjyana no ku nkombe y'umugezi. Igihe mpindukiye mbona ku nkombe zombi z'umugezi hari ibintu byinshi cyane. Bavandimwe, Ezekieli yeretswe ibirenze ubwenge bwe, ariko Uhoraho atwambutsa inyanja z'amazi buri munsi. Uhoraho kandi yadukirishije amazi ya batisimu. Uhoraho yuhira ibimera bikadutunga. Uhoraho avusha imvura ikabobeza ubutaka ikameza n'ibyo twateye. Amazi rero ni ikimenyetso cy'ubuzima, ndetse ubuzima bwacu bwuzuyemo imihengeri myinshi. Ariko agati gateretswe n'Imana ntigahungabanywa n'umuyaga. Wa muntu ngo yabwiye Ezekieli atari amazi aratembagana mu ntara y'iburasirazuba, akamanukira muri Araba maze akiroha mu nyanja y'umunyu. Iyi nyanja y'umunyu abantu bavuga ko hari abafite ubuhamya bw'uko uyozemo n'uyu munsi akira indwara arwaye. Yamara kuyirohamo amazi yayo agahinduka meza, ikinyabuzima cyose kizaba kiraho uwo mugezi unyura kizabaho. Amafi azaba menshi cyane, kuko aho aya mazi yinjiye ayahasanze aba meza, n'ubuzima buzasagambe aho uwo mugezi uzanyura hose. Yesu Kristo amaze kuza yatweretse ko ari umara inyota urundu. Ureke ba bandi birirwa bimenamo ibisindisha ngo barikize inyota. Nyagasani ni we udukiza inyota, akadukiza n'inzara,
kandi abo ahaye amazi y'ubugingo ntibongera kugira ikindi bararikira. Kandi ayo mazi ngo azatuma ibimera bitohagira, ubuzima bugaragare, ngo ibiti biteyeho bizajye bihora byera buri kwezi babikesha aya mazi avubuka mu ngoro, imbuto zabyo bazazirya naho amababi bayakure mu muti. Kuko Uhoraho arakiza, aho ageze ubuzima burahaza ndetse bugasagamba. Nyagasani rero aduhe kumwizera kandi tumwiringire no mu miyaga no mu nyanja za buri munsi duhura nazo. Uwakijije Ezekiyeli, uwamweretse iby'ubuzima buhambaye atanga, niwe natwe uduhamagara. Naho Zaburi turayisanga muri Zaburi ya 45. Uhoraho umugaba w'ingabo ari kumwe natwe, koko nyagasani niwe twubatseho kandi niwe uzadukiza. Naho ivanjiri turayisanga muri Yohani 5, 1 kugeza ku 16. Muri icyo gihe abo munsi mukuru w'Abayahudi, Yesu aboneza ajya i Yerusalemu. Aho i Yerusalemu hafi y'irembo ry'intama hari icyuzi kitwa Betesida, mu gihe Burayi kikagira amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari haryamye abarwayi batabarika, barimo impumyi, abacumbagurika n'ibirema. Bose bari bategereje ko amazi yibirindura, kuko rimwe na rimwe umumarayika yamanukaga muri icyo cyuzi akabirindura amazi, maze utanze abandi kuyajyamo akimara kubirinduka agakira indwara arwaye iyo ari yo yose. Ikigaragara ni uko aho Yesu ari abantu bahajya. Ubwo natwe dusabe nyagasani kugira ngo tubane na Yesu, hanyuma aho tunyuze habo ubuzima. Abantu bazaga bamugana, yajya ku mazi bakamusangayo, yajya ku nkombe bakamusangayo, yajya imusozi bakamusangayo. Ariko kandi hari ababaga barabuze uko bagira, maze bakamusanga bakamubonamo wa wundi ubakira, akabakirana urukundo kandi akabakiza. Aho rero ngo hari umuntu wari umaranye ubumuga imyaka 38. Mwibaze namwe, twebwe turwara ibicurane cyangwa se kandi kantu gato tuti nyagasani turapfuye birarangiye, ariko uyu muntu yari amaze imyaka 38 arwaye. Hanyuma rero asanga Yesu. Yesu abonye uwo murwayi aryamye, amenya ko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati urashaka gukira? Aha ngaha rero umuntu yakwibaza ate ko Yesu rwose nawe yarakabyaga, ubu se yabonaga uyu muntu koko atababaye? Yego, yarabibonaga, ariko Yesu ntashaka kudukiza tutabigize mu ruhare. Niyo mpamvu abwira uyu muntu ati urashaka gukira, mu yandi magambo niwe yamubwiye ati ngaho amamaza ukwemera kwawe muri njye, hanyuma ngukize kuko nawe naziye kugukiza. Ariko arashaka ko agira uruhare. Bavandimwe, hari igihe umuntu yihunze inshingano ze, haba mu kazi, haba mu kwemera ibintu byose ati Imana izabikora, ukananirwa gukora neza ngo Imana izagukiza, ukananirwa kwiga ngo Imana izagufasha gutsinda, ukananirwa kwiteza imbere ngo ugire ubwenge ngo Imana izagukiza. Ntabwo Imana ishaka kugukiza ntacyo ukoze. Muzareba abantu bose Yesu yakizaga, hari icyo yabasabaga. Hari icyo basabaga kugira ngo nabo binjire muri uwo mugambi wo gukira. Yesu rero amaze ati urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati mubyeyi, singira umuntu njugunya mu cyuzi igihe amazi yibirinduye. Buriya rero Yesu yari umpsikologe koko, ujuje ibyangombwa. Yesu arashaka ko uyu muntu agiye gukiza adakira gusa iyi ndwara, ahubwo akira n'ibikomere bye by'amateka. Urumva uyu muntu yari afite agahinda akavuga ati dore naje hano wowe inshuro nyinshi nabuze ngewe unshyira muri uyu mugezi. Ariko Yesu arashaka kumukiza n'ibyo byose ngo akire agahinda yatewe n'abo bantu banze kumufasha, hanyuma noneho anababarire abohoke, amenye ko iyi Imana igukijije igukiza byose.
igukiza ubutindi bw'umutima ikagukiza n'uburwayi bw'umubiri. Yezu rero uyu muntu amutekereza agahinda ke ati rwose dore singira umuntu ujugunya mu cyuzi igihe amazi yibirinduye. Iyo ngerageje kujyamo nsanga undi yamanukiyemo. Yezu aramubwira ati ngaho haguruka. Ati ubu noneho ntabwo ugikeneye uwo muntu, haguruka ufate ingobyi yawe ugende. Ako kanya umuntu arakira, yegura ingobyi ye aragenda. Uwo munsi kandi hari ku isabato, intambara igiye gutangira. Abayahudi babwira uwakirijwe bati none ni umunsi w'isabato, nta burenganzira ufite bwo kwikorera ingobyi yawe. Arabasubiza ati uwanyijije niwe wambwiye ngo nimfate ingobyi yanjye ngende. Mutekereze uyu muntu yari amaze imyaka 38 arwaye afite agahinda yunamye, none ahuye na Yezu aramuhagurukije. Ubuse ninde wundi wahitangira kumubwira ubusa, amubwira ngo ni ku isabato, amubwira ibyamva he na njya he, ko uwamukijije amusumbira byose. Burya rero iyo umaze guhura na Yezu agusumbira byose, hanyuma ukagenda wemye, ibyo uhura nabyo mu nzira, abakubwira nabi, abagutoteza, abagutuka, abaguca intege, ntacyo baba bakubwiye kinini. Ukomeza urugendo kuko uwo mwahuye uwo niwe wabonye, kandi ni ukuri araguhagije. Muvandimwe, nawe Yezu yaragukijije, hari aho yakunyujije utari kunyuzwa n'undi muntu uwo ari we wese, hari aho yagutabaye, nawe ntuzamwibagirwe. Nk'uko uyu muntu avuga ati uwanyijije, uwanyijije niwe wambwiye ngo nimfate ingobyi yanjye nigendere. Yezu rero aradukiza akatubohora. Twirinde kwifashisha amategeko, dutsikamira urukundo. Uwo muntu niwe wamukijije, niwe azajya inyuma, kandi nta wamumurutira. Batisi uwo muntu ni nde? Ariko ngo ntiyari azi n'uwamukijije uwo ari we. Ariko Yezu yarigendeye mu kivunge cy'abantu benshi bari aho. Hanyuma Yezu aza amusanga mu ngoro, aramubwira ati dore wakize, ntuzongere gucumura ukundi. Yezu aje kumwiyereka kugira ngo noneho amenye uwo ari we. Ati ntuzongere gucumura ukundi, ejo utazagubwaho n'icyago kiruta icya mbere. Bavandimwe, iyo twemereye Yezu ubuzima bwacu, tukagera igihe tukamwihakana, se kibi adukorera bibi cyane. Mureke rero tumara amaze, dukomeze inzira twatangiye. Muvandimwe, ntuzasubira inyuma, komeza imbere, niho wahamagariwe. Reba ibyiza Imana iguhamagarira, nubwo byaba bigoye, humura, amaherezo uzabigeraho. Uwo muntu ngo yaragiye abwira Abayahudi ko ari Yezu wamukijije. Iyo iba impamvu yatumye Abayahudi batoteza Yezu, kugira kuko ibyo yabikoraga ku munsi w'isabato. Yezu arakundana, Yezu akiza abakene, Yezu akiza abarwayi, Abayahudi bakamutoteza. Ntuzatangazwe n'uko uzakora ibyiza abantu bakagumya bakwibazaho. Ntuzatangazwe n'uko nutangira inzira y'ubutungane abakwibazaho baziyongera. Yewe no mu basenga. Rero komera kuri Yezu, kuko nagukomeyeho, ahasigaye utwaze hahirwa uwihangana akageza ku ndunduro. Yeza gukomeze mu kwemera, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Yeah.
Shabbat Shalom.